Muri iki gihe wakwitegereza neza ukabona ifitanye isano n'ibyakorwaga hambere, uretse gusa ko byitwa amazina atandukanye bigakorwa no mu buryo twakwita ko kuvuguruye. Muri yo twavuga kubandwa no gusenga, ubupfumu no guhanura, guterekera no kwiyambaza abatagatifu n'ibindi. Kubandwa byakorwaga rimwe ukaba winjiye mu idini, guterekera byahoraga bikorwa nk'uko abemera Imana bahora bagira amateraniro yo gusenga. Guterekera kwari ukwiyambaza abakurambere b'ibihangange babayeho ngo babavuganire ku Mana, kuko bemeraga ko nta gihangange cyangwa imfura zipfa, ahubwo ko bagira ahantu bajya nk'ibihangange bagiriye umumaro sosiyete. Batekerezaga ko bajyaga mu birunga kuko bizeraga ko hahoraga haka umuriro cyangwa ahandi hihariye ariko hadasanzwe. Nyuma y'umwaduko w'abazungu muri Afurika ndetse no mu Rwanda, iyi mihango imwe n'imwe yahawe imyito y'ubupagani, ubikora cyangwa ubyizera akitwa umuhakanamana. Ibi byatumye ababikora cyangwa ababyizera batangira kubikora rwihishwa kubera gutinya kugaragara nabi muri sosiyete, kuko byitiriwe imigenzo y'imyuka mibi, iya Satani n'ibindi. Uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi gakomeye. Imwe mu mpamvu zikomeye zatumye umunyamakuru wa Freemax TV yifuza gukora iyi nkuru no kugaruka ku muco wa kera, amateka y'Abanyarwanda akubiye muri iyi migenzo. Kubera impamvu navuze haruguru, abakora ibirebana n'iyi migenzo bamwe ntibabyemera, n'ababikora bakabikora rwihishwa. Ni imihango ikorwa nijoro akenshi. Iyi mpamvu iri mu zatumye umunyamakuru wa Freemax TV asubira kwa Sarongo. Urugamba rukomeye ni ukugera ahakorerwa ibi. Ni mu masaha y'ijoro, isaa 3 zishyira saa 4 z'igicuku kwa Rurangirwa Wilson uzwi nka Sarongo Nyamata mu Bugesera. Umunyamakuru wa Freemax TV ari hafi y'urugo rwe, aho uyu muvuzi gakondo atuye. Ku ruhande rumwe hari inyubako z'abaturanyi, bivuze ko nta nzira umunyamakuru wa Freemax TV yagombaga kuza gupfa kuhabona mu masaha y'igicuku. Ku rundi ruhande hari ishyamba rito rigiye ririmo n'ibihuru. Jinarangu yaribonyemo inzira yifuzaga kubanza gutegerereza aha no kumenya ibikorwa mu masaha y'igicuku kwa Sarongo. Amasaha yose ibikorwa by'ubuvuzi biba bikorwa isaa 3:50 z'ijoro. Umurwayi yazanywe aha umunyamakuru wa Freemax TV nyuma yo kumwikanga no kutifuza ko yahita abonwa. Aha yazimije toroshi yari yitwaje ndetse yihisha muri bya bihuru. Yaje kuhava nyuma y'uko moto yazanye umurwayi isubiyeyo. Ngo tugende. Aha akazi kari gakomeje muri aya masaha. Inama zari nyinshi ndetse zuzuyemo impaka hagati y'umunyamakuru wa Freemax TV ndetse na cameraman, gushaka inzira, kuzimya itoroshi n'amatara. Ibi kubyumvikanaho byari bigoye, hagamijwe kwirinda ko urumuri rwagera haba bari bagakoma mu nkokora. Jeanne Paul Nsabiyumva na cameraman biyemeje kurara ijoro ryose gushakisha inzira ziza kubafasha kumenya ibirebana n'ibikorwa kwa Sarongo nijoro. Ku isaa 4 zishyira saa 5 z'ijoro, aba bombi bari babonye inzira yo mu biti ni birebire. Nyuma yo kubyurira bamazemo nk'iminota 30. Abanyamakuru ba Freemax TV bakererejwe cyane no kujya impaka kwifatwa ry'amashusho y'abari imbere kwa Sarongo. Kohereza y'urumuri byashoboraga kubangamira akazi. Ni benshi aha twakekaga ko baba bari guterekera, nubwo nyuma y'igihe byaje kumenyekana ko baba bakeza jyajya. Ni kazi kenshi murabizi karakomeye, ariko muri iki gicuku turifuza kugera neza kwa Sarongo. Ushobora kuba ujye wibaza ibikorerwayo mu masaha y'ijoro, mu masaha y'igicuku. Twe nka Freemax TV turahageze ubu ngubu, bidusabye kwifashisha ino nzira kugira ngo tuze kubasha kumenya n'iki kiriyo. Turacanga bushize uribuka twifashishije inzira uko nabibonye yari ruguru
iyi nshuro nifuje kuza kurebera ahangaha. Turabanza kwanza tumenye izi saha barimo hakorerwa iki, aya masaha bahari iki. Hanyuma nitubanza kubimenya biraza kutworohereza no kumenya aho dushobora kuba twanyura kugira ngo tube twabatungura twabagwa gitumo. Ni bwa buryo bwacu. Turakomeza. Biragoye cyane ko umuntu yabasha kuba yahagera, ariko nshobora kwifashisha uburyo buri ahangaha kugira ngo mbashe kuba narebayo. Ntabwo aka kanya aho ndi hano amajwi mbasha kuyumva, ni mu gicuku, ni nijoro. Ahangaha ni kure, hano hari inyubako nkurikije uko mbibona, ariko ndakeka ko umuntu yifashishije ubu buryo yazamuka akaba yabasha kuba yareba hirya inyuma mu gipangu n'iki kiriyo. Nibwo buryo ngiye gukoresha. Ndazamuka ahangaha, ntabwo byoroshye ariko ndagerageza kubikora. Naho haracyari harihari, ariko nibura nkurikije uko mbibona hafi ahangaha hari ibyo ntangiye kuba nareba. Ndabona ibisa nk'umuriro, ndabona ibisa nk'umuriro. Baravuza n'ingoma, baravuza n'ingoma. Ntabwo byoroshye ariko hari ibyo nangiye kuba nabona. Ndabona ibisa nk'umuriro, ibisa nk'ibyaka, amajwi mbasha kuba angeraho aka kanya ameze nk'ayo y'ingoma zivuga gahoro. Ni mu masaha y'igicuku, nkurikije uko amasaha abitwereka ni mu masaha y'saa sita, saa tanu, saa saba z'ijoro. Birumvikana ntabwo biba byoroshye, ariko ahangaha noneho mbashije kuba nagera biranyereka ko hari ibirimo bikorerwayo. Ni hejuru ahangaha, murabona nifashishije ubu buryo, ariko hariho ntangiye kuba nahareba. Reka nkomeze nigire imbere. Kameraman, ndababonye. Ngwino. Gerageza uzamuke, zamuka. Turababona. Baravuza ingoma. Nababonye. Amajwi y'ingoma ntabwo turasobanukirwa n'iki, ariko turakora uko dushoboye. Tugomba kuza kumenya ibyo ari byo muri ya gahunda yacu yo kuba twahinduye mu buryo butunguranye, mu buryo butateguje, mu buryo butasabye uburenganzira y'amasaha. Reka dukomeze twigire imbere turebe n'iki kiri, uko byagenda kose turakimenya. Nepa. Ikiri imbere turebe. Ngwino rebe. Barakora iki? Yego, ndumva hari abandi ku mpande. Benshi. Hari abandi. Ni benshi. Hari abandi. Ni benshi. Hari abandi. Ikiri imbere. Sinzi ibintu barimo. Turacana. Nahabonye aho tunyura. Dore. Nahabonye. Uragengeze, witonde. Tuza batatwumva. Witonde. Tuza batatwumva. Reka ndebe. Cano. Sinzi ibintu bari guhamura wowe. Sinzi ibintu bari guhamura. Cano. Bratza gato nepo. Da.
wabonye aho duca? Nabonye turaca hano. Reka tumanuke. Inama ya nyuma yabaye yo kwifashisha urukuta mu kugera imbere. Umunyamakuru akigera imbere yibeshye gata cyane itoroshi mu kuyobora kameramani. Abari imbere batazi ko hari uwabagezeho babona urumuri. Aha Sarongo yongeye kurakazwa no kubona Freemax igarukiwe muri ubwo buryo. Nubwo ubushize bihanangirijwe dore uko impaka zagenze zaje gusozwa no guhabwa umwanya. Bya bindi byose twabonye tuba twifuje no kumenya amasaha nyine ikiba gihari. Kuraho kamera. Ni ibintu by'abanyamakuru hano. Numva n'ibiki ko. Numva wowe nakubwiye ngo baciye he ninde wakinguye hamagara dipitaje hano. Muhamagara. Pascal. Cyusa. Ntabwo byoroshye by'uyu munsi. Hagiye kubanza gusobanuzwa impamvu naho twanyuze nuko twageze hano. Murankurikiranye? Murankurikirana? Oya ntabwo ari ukuboko. Subira hariya hirya mwari muto. Ngira ngo rero nkuko mubibona ngaha ntabwo byoroshye ariko havugwa ibintu byinshi bitandukanye. Abantu benshi baba bafite amatsiko kuri byo. Byatumye dufata umwanzuro kugera hano aya masaha kugira ngo tumenye Mwanyuze twaciye hano hano hari baciye hariya. Nduri misi baciye. muciye hano aho twanyuze hano. kuki mutakomanze ku muryango turabizi ko mutavuga nakubuje kumurika mwana. ni ukuri mutwemere. Jewe abantu bo kuvura ntabwo nababuze urumva. Twari turi mu gitaramo cyacu turaye inkera yacu none muratuvangiye ubu ngo bari abantu bose bicara ntabwo bashaka kamera urumva. Iyo umuntu aje hano agomba gusaba uruhushya urumva. Niko mwari mwanyumva neza bagomba guca ku marembo mugakomanga bakabemera cyangwa bakabangira. Twumva ko izi saha ari igihe byagorana ko mwatwemerera. Ibintu byo kuza mukagwa hejuru y'abantu gutya ko mwishakiye amatoci dore wagira ngo murarirondo reba tu. Ibi ni biki? Amatoci muraza mumurika mutukubita amatoci mu maso. Ibi ntabwo mbishaka. Nyamara hari igihe ubundi muzahura n'ibibazo. Nuko je mbazi. Ni ukuri mutubabarire. Ngenda babwiza ukuri. Mutubabarire. Nuko nsanze nkoze iki? Mbazi. Naho umuntu hari undi yabamerera nabi. Ubundi se niki kibagenza muri iri joro? Ugande tubyabita urukoso barashaka urukoso urugamba. Uriho kamera muze tugende mucare hariya dutarame ariko ntabwo bari abantu ushaka mu bamurika mu maso. Nabyumvise. Nta kibazo turabyubahiriza ariko muze kutwemera niba byashoboka. Muragiye mucare hariya dutaramane paka mu gitondo. Murangiza mufate mikoro zanyu n'amatoci yanyu mutahe. No kugeza mu gitondo. Paka mu gitondo. Kamera mate. Uraho kamera. Ibyo bitoci byanyu murakuraho kamera hanyuma. Ahari hacanye umuriro haravugirizwa ingoma mu buryo butuje. Sarongo n'itsinda ry'abaganga be ndetse n'ababagana baranywa inzoga mu ducuma muri amasaha y'igicuku. Harimo ako kunywa kameze gute? akagwa ka Kinyarwanda. Akagwa? Karoroshye mwaho somaho wumve kunajya mu rwawe mwaho gace cyangwa gacire ntukajya usuzugura abantu usanze bicaye batanu niba gutumye nguze hano amasaha ariko somaho nubwo wabura umurokore udusanze hano ugomba kunywaho ariko nyine ntago nye mu rwawe ntacyo twabyumvise somaho nubwo uri businde rwagwa rwareze so rurera sogokuru bitawe none ngo ntabwo ni rwagwa aho soma kuri nitira no pazamenya ko rwagwa rero
Wihanagura. Murakoze. Akora. Kera bayitaga inkera ubu twatarama ntabwo n'ibyo twataramye bwa mubi usanga Ntabwo twari tubizi. ntari mubizi ntabwo mwari gupfa kuza gutse mutazi ibikora ry'umutima kubera hano kuko buri munsi ntabwo tuba turi hano bibaho ushobora kuba ariho rimwe mu mezi atatu Nkuko twatekerezaga. ko mwatekereje Ahubwo mwatwemera tukaganiraho gatoya. ntabwo ujya usomaho urasomaho uze shyira somaho gake kagwa k'abakuru Mwatwemera tukaganiraho gakeya. nta kibazo Hano hakorerwa ibikorwa by'ubuvuzi. Iki gitaramo tubasanzemo gihurira he nabyo? igitaramo kijyanye n'ubuvuzi kubera ko kera twataramiraga abakuru bakishima abasobukuru bacu barataramaga bagataramagana n'abana babo n'abuzukuru ababyeyi n'inshuti bagatarama aho bihurira n'ubuvuzi rero ni uko iyo dushimishije abakuru batureze tukaza tugasangira nabo agatabi tugasangira akayoga nabo barishima bagafungura inzira. Abakuru bishatse kuvuga? Bishatse kuvuga abakuru nyine abakuru basigara ari abakuru ntabwo ari abana n'abantu bakuze abasobukuru bacu n'imyaka n'imyaka utazi n'abawe barimo Ntabwo mbizi neza. ntabwo wabimenya. Hari imihango kera yabagaho ku bantu bwa guterekera. Byari bifitanye isano n'ibi? Genda kugirana isano ariko ubu ntabwo twaterekera. Hari undi muhango wo guterekera ujyamo ibintu byinshi n'ubu utwara inkera kwishimana n'abavandimwe kwishimira bajya ibyo mukuru urumva kumukorera igitaramo cyo kumushimisha urumva kugira ngo ashobore kudufasha tumwubahe ko aba yabisabye. Arahari Twamubona? muraza kumubona Muraduha icyizere cy'uko turi bumubone? niba umubona niba mubishaka. Ari hafi aha ngaha? Ari hafi aha ngaha n'ubu turi kumwe n'aya mwari muri musimbuka mukora ibiki yababonaga ahubwo iyo ashaka yari kubakubita mutabizi. Mushobora kwibeshya ko tutabareba ariko tuba tubabona. Hanyuma yenda iki gitaramo n'inkera hari umuriro, hari abantu, turabona ingoma. Biba bishatse gusobanura iki? Nyine inkera habamo ingoma habamo n'ibyo kunywa habamo akayoga ka kinyarwanda habamo agashira hakabaho ikigage hakabaho agatabi tukabyina no kubyina dushobora kubyina ariko ubu ngubu twatuje musanzwe twarambiwe twatangiye kare hari ibyo twakoze mutabonye mwebwe mugeze hano masaha ya nijoro cyane bibaye saa saba hafi. Ibi bifasha iki rero mu buryo bw'ubuvuzi musanzwe mukora? Ibi nakubwiye ko bidufasha gufungura inzira zacu nk'uko abarokore cyangwa abandi bantu baraye inkera mu nsengero natwe tuba twaraye inkera. Iyo baraye inkera babyinira Imana bakubita ingoma mu nsengero bishima nabo hari ibyo baba barimo gukora babita overnight mu Cyongereza. Iyo baraye abantu baraye ijoro rero hari impamvu batumye baraye ijoro hari icyo bashaka kugeraho. Natwe rero hari impamvu tumwe tuba twicaye aha ngaha kugira ngo abantu bakuru bishime tubataramire urumva tubataramire bishime bituma kwishima. Iyo umubyeyi yishimye ashatse yakugabira n'inka urumva. Iyo umubyeyi yishimaga uri umwana we umukorera ibyiza aguhaga inka ataguha inka akaguha n'ikindi kintu kimushimishije yajya gupfa akakuraga akavuga ati mwana wanjye wankoreye neza none
ubwo ngiye yewe ndatanze ndapfuye utanga no gutanga ndagiye none wowe ikida kiguha karwana naho mu icumi akagira abana cyangwa uzatsigana naho uzatwara uzatwara kazaka urumva bisa nkaho byari bigoye kugera hano kuko kubaganira namwe amasaha y'igicuku ese barambye sana gacuma twongere ku muhanga yenda intera tubasanzemo bariyo yonyine mutubwiye ko dusanze hari ibindi byakozwe kare ubu haraza gukurikira iki n'ibindi bikorwa bikorwa hano muri aya masaha ibyo turatanga mwatwemera kuzakomeza kuba turi kumwe namwe niba mushaka gutaramana natwe nkaza kubona ibindi biza gukurikiraho kumva neza mwebwe mushonje muyishije sinzi wabaroze ntabwo yakarabye oya ntabwo turoze waba turuze ntabwo tumuzi ariko tuzabikuramo hariya nzaza twabateza imitego mutazashobora gusimba iby'uyu munsi nkeka biza kutumara amatsiko muganga birabamara ari mu bishaka ariko ntimujya muyashira icyo nicyo nabonye mujya muyashira inshuro muja ni nyinshi ubushize hari ku manywa twaje gutekereza ko na nijoro hano hari ibishobora kuba bihakorerwa nkuru hasanze yego turabibonye mukomeze muraza kubona n'ibindi byinshi kuko gihe nababwiye ko ntabwo twihisha ntabwo duhisha n'ibyo dukora ni ku mugaragaro urumva ariko barabisaba biriya byanyu muza mukatungurana ntabwo ugiye mbikunda kuko hari igihe ushobora kutuvangira ku kintu gikomeye ugasanga uguteza ikibazo wowe ubwawe urumva nagira ngo wenda Sarongo mudufashe kuduhuriza ibikorwa tubasanzemo n'umuco w'umunyarwanda wa kera kuko tubihuje nabigusobanuriye ababyeyi kera bararaga inkera nziza bararaga bataramye bakavuza ingoma bagataramira ababyeyi bagataramira abakuru ubu nabwo twataramira ababyeyi bacu urumva ni nk'uko abantu bataramira imana aka kanya bayitaramiye mu nsengero urumva kandi ntabwo bitubujije ko ejo ko twajya gusenga natwe tukishimana n'abo mu nsengero urumva ariko uyu ni umuco wahozeho umuntu yavana akajya no gusenga cyane ntabwo bibujijwe ni uburenganzira bwe urumva kimwe n'uko umuntu yava mu rusengero akanya akaza hano urumva ushobora kuva mu rusengero akavuga ati kwa Sarongo naho hari igitaramo ariko nceye ntabwo bibujijwe nta nubwo Imana yazamuhana ni imyumvire byose biterwa n'imyumvire y'umuntu mindset yes Sarongo kuva mutwemereye reka dukomeze dukurikire hanyuma tuze no kumenya mu masaha ari imbere kiza gukurikiraho nyuma y'ahangaha nta kibazo gikurikiraho muraza kukibona mukurikira n'ibibera hano mwaza kubibona n'amaso yanyu. Uyu muganga gakondo ukunze kurangwa n'udushya yibutse ko ngo hari abo yabonye bigana ibyo akora we nubwo avuga ko akora byinshi yamabuye ubushize yasukagamo amazi akagurumana noneho yabyajemo ingufu z'umuriro w'amashanyarazi acana itara riraka. Hari ikintu nifuzaga ko nababaza ko twakomozaho ubu mukoze iki? Ndabona agati k'umugisha agati k'umugisha gaturika kaba gaturitse ibibazo byose bikava mu nzira. Impamvu ubona kaba kajyamo hariya hari icyo kadufasha. Bifasha iki ubwo? Bifasha iki buriya? Ntubuye ko ari agati k'umugisha. Genzi icyo gakora. Igiti k'umugisha se wamenye umugisha uko ungana? Ntabwo giye nabimenye. Wowe ntubukeneye se? Cyangwa urabufite? Yewe numva mufite. Wishimiye uko umeze? Wishimiye uko umeze? Yego. Ubutaha uzaze dutaramane hano utari kumwe na bikamera byawe. Zabisiga nibyo bitoci waje witwikira ijoro. Hanyuma mu minsi ishize twize kugera hano mu bintu mwatweretse bisa nk'ibidasanzwe mutwereka ukuntu amabuye muyavanga n'ibindi bintu bikaba byashobora gukora umuriro ariko nari nzi ko ari ibintu mwihariye mufite mwenyine naje gusanga hari n'abandi babikora. Ubwo nabo mu nteza bagenda bashaka gucaringinga ariko baba bakoze fotokopi y'ibyo nkora. Ntabwo ari twe tubaguteza. None se niba atari mwebwe ninde? Nari nzi ko ari mwe mu byihariye gusa. Ubundi hari ikintu umuntu agira cy'umwihariko cyangwa umwimerere we. Ubu umuntu ashobora gukora isabune urugino undi agazakora dupe akora pirate
nk'uko bavuga ngo umushinwa akora pirate ariko agira na original urumva ni ukuvuga ngo rero bariya baba bakora pirate y'ibyanjye ngira ngo rimwe na rimwe byabona bisa n'ibyabana bashobeye ariko hejuru yabyo haba ibindi gihe mba mfite nihariye byisumbuye kuri byo noneho badashobora no kwigana rimwe na rimwe ni iki kitwemeza rero ko byaba bitandukanye none nuko mwabyibonera bya bindi ushobora kongeraho ikintu ejo nkongeraho ikindi ejo nkongeraho ikindi gikomeye ku hejuru ya cya kintu nakoze ubu ngubu ntabwo nabyemera kubera ko nabonye kubera mwakoze hari abandi babikora noneho wishatse nimbonye akanya nakwereka ibindi bikomeyeho byiyongera kuri biriya kandi badashobora gukora byabatwara igihe mutwemere twabibona ariko byabatwara igihe kugira ngo bashobore kubitekerezaho babikore umuntu ashobora kuvuga ku munwa ngo cya kintu nanjye nagishobora akakivuga ariko adashobora kugishobora nk'uko nawe nagikoze murumva kuko njye narababwiye maze igihe kirekire nkora ibintu by'ubuvuzi mfite ubushakashatsi nkora ku bijyanye n'imiti yanjye uko ivura abantu nkajya n'ibindi byongeraho iyo umuntu ari umushakashatsi ashaka icyagirira abantu akamaro urumva aba ari umunyabwenge aba abonye byinshi kurusha abandi urumva niyo mpamvu rero abo ngabo ubona abantu bigana bakagerageza gukora nk'ibyanjye bibananira bongera bazimya byaka byongera bizima urumva hari ibindi byo byisumbuyeho n'ushaka ndaza kubereka yego mutwemerere tubibone kuki mukunda ibitangaza ariko ibitangaza nyine bifasha abantu kubona ko hari ibintu bidasanzwe bibaho ariko iyo umuntu abikoze nabwo ntibemera ubundi umuntu yemera abonye yamara no kubona n'undi agasigara afite ikibazo urumva ariko ntacyo twagenda bereka ikindi twagenda ukatwereka kugira ngo tubashe kugira byinshi tuba twasobanukirwa azanye agatebe kanjye k'abakuru hano azanye agatebe k'abakuru tereka hano intebe wera ni Karabe. Mereze yo ntuzarusha. Ngwino hano kwanza. Mama buye yanjye hari. Zana amabuye. Sanga ubwo muhamagaje amabuye ni nka bya bindi. Ubwo muhamagaje amabuye ni nka bya bindi. Oya, amabuye ashobora gukora ikintu byinshi. Nkuko wakwambara n'umupira, uyu mu t-shirt yawe. Ejo umuntu akabona wambaye indi. Ariko iyi ngiyi ishobora kuba ari origino kurusha indi ya mbere. Okay. Katwitegereze turebe. Amayinja gadowa. Aya amashiga. Na amashiga. Maga kabindi sha. Akabindi kanje kari he? Akabindi hariya. Abari utubindi tubiri shakamo kamunzane. Cyangwa umpe isafuriya. Umpe n'isafuriya na. Akabindi nako muragakoresha se? Ubushize nabonye mwarakoreshaga isafuriya. Akabindi nako kuniko karigiye kudufasha. Mwewe mukurikirana ariko mufite amatsiko y'iki? Iyo kuba abonye wandi yakoresha isafuriya. Tugiye gukoresha akabindi. Mubone ko ibintu bitandukanye. Oya, byose ushobora no gusafuriya ushobora gukora nk'ibyo akabindi gakoze. Urumva jewe nta bitangaza birenze nkora n'ibintu mba mbona bimeze nk'ibisanzwe. Ariko iyo umuntu abonye ari ikintu kidasanzwe nicyo mwita igitangaza ariko ntabwo bari ibitangaza ngiye gukora. Tsikame hano. Ariko ibintu bitakorwa n'undi muntu wese tubyita ibitangaza. Uretse turebe hano. Igikurikiye ngiye kuvanga amabuye yanjye nkuko nsanzwe mbikora. Nindangiza muraza kubona igikurikiraho. Muraza kubona ko gitandukanye na cya kindi. Dutegereze mbese. Mwari mukwiye gutegereza. Kuko mfite isafuriya hano ebyiri. Hano nkagira akabindi.
hano haba hafite isafuriya irimo igitaka, ushyizemo igitaka murakibona, nta kindi kintu cyihishe inyuma yayo. We zana urusenyente sha, zana urusenyente rw'amakara hariya. Wa mufuka urimo amakara. Nta mufuka warimo amakara mwahoze mutekesha, zana ibintu byo hasi by'amakara. Amakara yaraza gufasha iki? Amakara hari icyo aza kumfasha. Ubushize nabonaga dukoresha amabuye n'ibindi n'ubu ni amabuye, aya mabuye urayabona, ntabwo ari amabuye yandi asanzwe muzi. Iyi nta nubwo ari yayindi bavuga ngo ni karubiyeri, ari karubiyeri bavuga, aya ni amabuye yandi y'amakoro, ameze nk'amakoro. Ntabwo urabibona ko ari ikoro, n'ingiro urabibona, niyo mabuye andi imbere murayabona. Aya mabuye hari ikintu afasha. Ayo mazi ko mushyizemo amazi? Mukuramo hano, mushyiremo hano. Intoki murazitinya gukura mu makara, wagira ngo muri abakobwa ko batinya ko intoki zabo zizapfa bakababenga. Ko mushyizemo amakara biraza gutanga icyo bidufasha kugira ngo igikorwa cyacu kigende neza. Ubu hakozwe iki? Kino biraza kutubyarira ibyo dukeneye. Ikibazo reka dutegereze tuze kureba, tuba twifuza kugenda dusobanura kuko turabaza nyuma. Weza n'andi mazi aho ngaho sha, andi mazi mukadomoraho. Aya ni amazi asanzwe? Aya ni amazi asanzwe mu kidomora. Murayabona. Shyiramo amabuye, shyiramo ayo mabuye muri iyo safuriya. Ngo uyu munsi amabuye aratekerwa mu nkono 3. Amasafuriya 2. Teka merio, teka mo butonotono, etaneri yo dene. Ndako. Aha ndabona hashyirwamo amakara muri ano masafuriya. Turacyakomeje kwitegereza kugira ngo tuze kumenya n'iki kiza gukurikiraho ndetse n'icyo biza kubyara. Saronga aratubwira ko mu minsi ishize hari ibyo twabonye, hari ibyo twabonye hano mu kamera mu bye hina byo mutamvangira. Twitegereze rero ikiza kuba gikurikiraho muri rusange. Turacyari kumwe na Sarongo, aragenda atuganiriza ariko tunakurikira n'ibyo akora muri rusange. Twari tumenyereye ko ubundi ari amabuye hagiyemo amazi umuriro uhita waka. Uyu munsi ndabona atari ko byagenze, hashobora kuba ari impamvu ariko tuza kuba twamenya. Icyo dukora twe no kuza gukomeza kuba twategereza. Ubu barimo barakora iki? Barimo baravanga kugira ngo byivange neza ibyo dukuza chemicals zacu dukoze, zibyo kutubyara icyo dusheneye. Iyo ukora umuti uravanga ukagira imiti uvanga, ukavuga uti umuti ni nguvanga ibintu biragira imbaraga. Abaganga ba kizungu barabizi. Ariko uyu nguyu umuti ngiye gukora uvura, urumva? N'ubundi bushakashatsi bwawe nabwo ngo umuntu ashaka imiti ahagwa ajya aryama, nta nubwo ajya asinzira. Iyi rero ntabwo ari imiti buvura abantu, ahubwo hari ibintu mumbwira muti cyagiye badukora ikintu kimeze nk'igitangaza, none uyu munsi dukora ikindi. Ndashaka gukora ikindi rero cyisumbuye kuri cya kindi kugira ngo abacarenja abigana babone ko hari ikisumbuye kuri cya kindi, ntibyakindi ngiye kukibyaza ikindi. Nuko wenda no kugaruka aha ngaha ntabwo mbakeneye, wenda n'ibishobotse umunsi muzagaruka kera sinzi imyaka n'imyaka nzabakorera ikindi kirenzeho, cyangwa niba mfite umwanya nzabakorera ibintu byinshi bitandukanye, urumva?
undi bya rero nabonaga bita byaka ibyo ibi ngibi bisaba gutegereza tukabivanga neza neza neza. nuko natwe nyine twiyemeje ari inkera. Amakara yaba ariyo yatumye bidahita byaka. Ntabwo tugiye kwatsa, dushaka kwatsa turabyatsa. Ibyo bintu byose namenyere ko hano bita byaka. Aka kabindi ko karaza gukora iki? Murakomeza kumbwira ngo ntegereze. Kabindi karadukorera igice cya kabiri cy'umuriro. Ariho aravanga. Ariho aravanga chemicals zacu kugira ngo dushobore kudukorera icyo dukora iki icyo dukeneye. Bisi turabiteka kuri hano turabe. Yicayeho. Mbezi waya yanjye yasinga yanjye hano turebe. Hajemo n'iby'amashanyarazi. Etse Ntabwo wayibonye. oya mwongere turebe. Ni ukuvuga ngo uru rusinga rukoze hehe? hano uru rusinga rukoze muri ya makara, muri ya mabuye yamaze gukora umuriro. Yakoze uvuga ngo wa muriro ntago twawubonye noneho ugurumana nka wa wundi. Ubu tuwukoze mu bindi noneho. Kandi ntago urimo gutogota. Wenda ngo bavuye ngo harimo ubushyuhe bwaki urumva? Ntabwo ngo hejuru ubuhanga hari ubundi bwihishe inyuma y'ubundi. Urumva? Yes. Urabona aya ni amashanyarazi. Nkuyemo hano birakora iki? Birazima. Nasubizamo hano bigakora iki? Nakura mu mabuye hariya naho bigakora iki? Nakoza ku mabuye bigakora iki? Bikaka. Nakozaho gutya bigakora iki? Bikaka. Ubutaha nzabereka ikindi kizava muri ibi ngibi. Ariko ntibazongere kuza nk'uko baje, bazaze badutegure. Wenda baramaze uko baza kose ariko se bapfa kuba banteguje. Itangaza kirenze iki? Urumva? Ntabwo byoroshye. None se ntabwo ari ibintu byoroshye. aka kabindi katanzuhe musanzu? Akabindi muri aya mashanyarazi yacu. Akabindi umusanzu gatanze. Kubera iki tutifashishije isafuriya? Impamvu tutifashishije isafuriya, akabindi ntabwo ari icyuma. Ntabwo ari icyuma, niyo mpamvu kamfashije kuvanga ibyanjye kugira ngo bidahura n'icyuma. Urumva? Okay. Ngo kaba kabaye masse cyangwa negative? Kimwe muri ibyo ngibyo. Hanyuma phase cyangwa positive kaza hano. Byose byakorewemo hano. No kuvuga ngo nabwo ngo ya safuriya ya mbere yo hasi. Ariko yakoze igice cya mbere. Iyo hejuru ikora icya kabiri. Noneho aya mabuye nayo yashyizemo yongeyemo ikindi kintu. Kugira ngo ushobore kubona kwera bwa bushyuhe buva hasi muri ya mabuye. Ubushyuhe buva mu mabuye buvanze n'amakara ariko twita abaganda bagita urusenyente. Urumva? Wenda n'abamashanyarazi urabizi ko bashobora gukoresha ibi, bashobora kugifashisha mu gukora urusinga rw'inkuba cyangwa urusinga rw'inkuba. Urumva? Rurinda nkuba cyangwa paratoneri ya. No kuvuga ngo rero bashobora kubyifashisha mu gukora uriya murinda nkuba. Yewe rero ibi ngibi nabigendeye kugira ngo nshakishe ndebe. Urumva? Aya mabuye cyagiye narayatwitse araka. Uyu munsi nongeye kuyagarura kugira ngo ambyarire bwa bushyuhe bwayo bumbyarire amashanyarazi. Kireho ampure yake. Ntago mubibonye ariko noneho ntago birimo gutogota. Kugira ngo abantu batavuga ngo kubera iki bitogota ngo buri bitogose ngo birimo iki n'iki. Hanyuma ndashaka yenda ibintu twumva ibintu bibiri cye bitatu hanga. Iki tugifata nk'igitangaza, tukite ikoranabuhanga, cye tukite byifashishwa mu buvuzi, tubyita ubushakashatsi n'ibintu. Ubu no bushakashatsi nakubwiye ngo ibi ngibi ntacyo byamfasha mu kuvura. Ariko iyo umuntu ashobora gushakashaka ikintu nk'iki ngiki ntabwo ananirwa gushakashaka umuti wagira umuntu akamaro. Niyo kintu mashaka kukwereka.
urumva niba nkora ikintu nk'iki nkagishakashakaho nkagitaho umwanya urumva ko iki cyabyara iki umuti wabyara uriya nkoresheje gakondo urumva ntabwo nari naniwe kujya kuba pasiteri cyane naniwe kujya kuba umuganga wa kizungu nuko ntabyize ni ukuvuga ngo ibyanjemo nibyo nakoze ibyo mfitemo impano ni kuvura gakondo nifashishije imiti gakondo urumva ibi nabyo ni ubundi buhanga bwo ku ruhande ariko iyo umuntu afite ubuhanga ntabwo byamunanira ubuhanga se ni iki ubuhanga nyine ni ubuhanga ni umuntu w'umuhanga ni umutaramu ni umuntu ushobora gukora ikintu abandi badapfa gushobora wumva mbahaye tesite umukoro wo gutekereza cyane iki gicuku abantu mbahaye umukoro wo gutekereza cyane ushobora gukora amashanyarazi nkayakora mu makara navanamo bikazima urumva ni ukuvuga teruraho isafuriya hanyuma nidushyira ko hasi ntabwo biri byake teruraho isafuriya bishobora gukunda kubera ko iyi safuriya yo hasi yamaze gushyuha nayo yamaze gufata ubushyuhe nshaka urumva urabona ko amabuye arimo aha ngaha atandukanye n'arimo hano hejuru urumva ni ukuvuga ngo ibi bintu nifashishije mu gukora ibi ngibi ni ibintu bikomeye cyane kandi byoroshye umuntu wese ashobora gupfa gukora ariko ntabwo bapfa kubikora atabizi ushobora kugenda ugafata amabuye yawe ukayarundanya ukabikora bikakunanira ibi byo ntagerageza nshyiraho ubwo ntabwo nakwirirwa nanabibazaho cyane ese hari insinga ubonye twacomekanyije ntazo hari izo ubonye ntazo urumva ni ukuvuga terura isafuriya ugize hariya hirya di namaze igihe kinini niga ku bintu byo kuvura abantu banyumva neza namaze imyaka myinshi ntata igihe urumva ari mu buzima busanzwe ari mu bw'amashuri urumva nagerageje kwiga make nashoboye ariko noneho hari ibyo nagerageje kwirundumuriramo kugira ngo nshobore gufasha abantu urumva bimwe ndabyiga ibindi mbyigishwa n'abakurambere banjye n'abasogokuru n'abasaza bakuru ndabimenya urumva n'ibi ngibi rero kubishakashaka nkabigiraho ubushakashatsi ni ukuvuga ngo mba nataye umwanya ntabwo njya ndyama